Mbega ubuzima kububamo ndafite ababi birangoye be. Ndegereza umunsi, ndeba isaha ishira, ndeba umutima unanirwa. Ariko ibuka kuri UR hari ihuye chérie. Man, nyine tu gusa ibiruhuko ntabwo byoroshye, man. Ngende mu kiruhuko cyangize bowa. Uri uwo mu bakire. Uwo mu bakire se sha? Man, ujye mureka sha, ntabwo wabyumva, man. Man, njye ikiruhuko kiba cyangize bowa no kuguma aha ngaha, chat nayo iba yambiriye. Wagiye umpamagara se nkaza nkaba muganiriza? Sha nyine, man, ibyo uza, man, njye mba mbishaka pe. Ibyiza kabisa, ni ukuri njye mba mbishaka. Umugore mutumifu ibiro 4 ndetse n'igitenge bamuzana kumureka. Ariko shaka do ibyo kurya biri hejuru. Hari ibyo watetse? Kuba natabitetse se nibyo nuko ari byo wahashye? Aha, uyu munsi urabeshya, nabyigana. Aha, ubwo uyu munsi harapfa umuntu njye nawe, ubwo muri njyewe nawe turaba umuyaya mukuru. Si guteka, si ibyo kugaburira, dore kubigana. Ako shaka do, muri gupfa ibiki none? Ariko mawura, ubwo ndi hano mfite ikibazo. Iyi karyasi mugenzi wanjye navuye kuvoma, namwatse ibyo kurya yabinyimye. Nk'ubu ngubu nzabigenza gute? Ariko mabuja, wowe numva ino mbambaye yagiye kuvoma saa 11, yagarutse saa 9, nta nubwo ndanateka. Ukayumva wowe ngo ibiryo hano ni iwanyu uje kurya, ntabwo ugira iwanyu, jya kwa so no kwa nyuma. Se nimutumvikana ko mbona muzatahiranye? Umva rero, ninga bakwita akadobo, ninga bakwita ikina gazi, ndakumenyesha ko kutazananga kuva muri runo rugo. Nge nzarupfiramo nusaziremo. Wowe uzagenda mbere, nsigara ahangaha ndya ibiryo. Ihute ujye iwanyu ushake itike, uhamagare abandi baguhe itike usubire mu rugo. Amahoro meza. Uri kumbera nabi mu buzima wowe.